mbuze zero munda ambari shanga ndabikunda yo dufite mula tude tubatela mafemba yo yo tamaka mini tamaga ko imaseli popopo kalaganya shishuka kidogo watemaga foto ikintu cyabajye gukurikiraho no no kumubebeza ajegegele hari n'abantu buriya batabisobanukiwe ubundi wabasobanura impamvu watwise abasazi ni ugutangaza inkuru ntababwiye ibyo bintu byabayeho process ya gatanya n'umugore wawe sasa Philipita wowe kwanza kuko niwe ukunda kumbaza ibyo bibazo sinifuza ko azongera kumbaza ku muryango wanjye icyo kintu nakemeye wenda ari kumbaza nimba ugira wabimubajije se ko ari nawe uri umunyamakuru niri kumva wenda uri umunyamakuru ntuzongere iki kibazo cyanjye cyari icyo Platini kuko icyo kibazo yaba kikubaje bikubangamira umuryango ntawe ndinjira mu muryango sinima bumwinjira mu byanjye ukuri umustari kandi wakoze ubukwe namwe muri abastari kuki si ibindi ntarabikwere kubimbaza gute ntarabikwereka idea yo guhuza imbaraga kuko yaba Pip ameze neza Davis nuko guhuza imbaraga mugakora ingoma igitekerezo cyaje gutera gakeya nyabona mukoraborating n'abandi basenga nini The Choice Live reka dushimire mu Afurika yego ari nako agiye nuko twakire babiri b'ibyamamare babahanzi bakomeye aha mu Rwanda bakoze byinshi bijyana cyane n'umurimo wabo nubundi n'abanyamiziki bakomeye ku rwego rwose navuga ko mvuze ko ruhambaye naba mbeshye kubera ko buri umuhanzi yamaze imyaka irenga 5 6 9 8 9 gutyo akora ibintu kandi buri mwaka akora akazi keza kuvuga ko yashinze imizi mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo uba wibeshye noneho byarenga rero bakaba ari babiri bazwiho kwambara mu buryo butangaje cyo bamaze kukivivura usibye mu kugaragara mu mavideo n'amafoto menshi akomeye cyangwa se asa neza mu buryo bw'ataraboneka ikintu cyitwa fashion imyambaro yabo ibiteye amabengeza ndabizi urashaka kubareba ariko reka mbanze gutera ayo matsiko mbwire nk'ubwo urumva ari bande ariko bashyizeho inkweto z'umuntu ga bahita bamumenya inkweto bagereye inkweto inkweto gusa bahita kabisa bamumenya izihe izihe ziriya zo hepfo ini ni cyangwa ino ziriya zaba zishyizeho bahita bamumenya sha uko mbese urabona ambo zitamurika nk'ayandirimba aheruka gusa bagire vuba vuba akora gospel akora gospel ariko abantu bo muri gospel baba babujije kwambara amapantaro matoya kasiri mezire ntabwo kabakemewe mbere na mbere akora gospel bari batubwira ari indi niko genda za kandi usibye ko yaje mu biro by'ubuhanzi rero yabanje no kubwiriza eh ari kuzi ari nako muzi kuri DPR rukumbere ariko bagakundwa n'abakobwa cyane icyo gihe bwiza umudugudu biri mu bya bimuciyemo kabisa kuri paruwasi ngo wasangaga abakobwa ari bo bitabira cyane rwose rangiragira rya amavuna ndiba telefone yo kwandika ariko bari buri kwandika rindi eh eh soma yanjye siracyasoma cyangwa nawe soma batubwire byaranze katomineke niko sibo kumuvuga ntuzi iryo zina yararihinduye okay yego batubwira rinde sasa rero twihuta iminota imwe iragenda ishira vuba ari nako bari gutunganya ibindi bintu hari hirya vuba yanjye ntibigaragara ntabwo biri bari kwandika abo yambona comment niyo mpamvu ubona nta n'ikibazo ngirana n'abantu wabisomye n'ubundi ibintu ntabyo mbona da ibyo abantu bavuga njye sinjya mbibona uwari nk'umuntu uvuga ati ndamuhamije kandi bitajya bingera uzana nkoresha iyawe yakuyanjye bitajya bingera njyewe seke wese urazibona yawe urwishe ntuza rwagiye mu muryango wose urwishe yanka ruracyayirimo amaye nka data wa twese ewana ntabwo urimo urazibona ongera uzamureho gato yasha barebe itisa bazamure gake
Eh zara zani yonge zani yonge zani yonge zani yonge zani yonge sha zani nyaruka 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 zamura gatwe nurenze ivi nurenze ivi nyamuneka areko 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 bose yambujije gutunga YouTube nako YouTube ibantwa icano bambuza no gusoma ku wambere ati ni kidumu kibido kibuganizo ikiraho ngari kubiharenga unda ati biranze the benage muri Sunday choice live unda ati ona ishana irene unda ati ni buryohe TV Unda ti ni the beni Unda ti yago punda ti agarutse Unda ti ni kirenge cya trapeze kirasa ni cya platini Kuri yeye yeye yifite impande sha What is Sarongo ari manuki? Ako pete ebizari gusoma nizo bari kwani. Ni Sarongo. Ntago nakwishye gihera. Jimmy got the sauce. Swear and it. Eh. Uravuza ko umuntu ari umuhanzi. Dupfumubije bi. Eh the beni ndimbati ko yananutse That was amuk Nuba bigenda bigorana zavuka gake gake Zikora ndokananuka nakaguru Eh Umaso gake gake ugera kunda tuyibura Eh ndimbati ko yashize ndimbati Chira kumase andipati, takumase andipati, timbati asese. Umwami wa majepfo. Umwami wa majepfo, Mr. Davis T. Sean Boy, Sugar Man, umwami wabo. Imeze bite se? Agusubije ngwiki? Abeje bino bya big big big. Upfa ko gusa bagushubije ibintu bikore. Wampaye neza Davis. Ni ibintu bya ariko Davis de kabisa. Wampaye neza kabisa wajuba kubitera maka kwetu ka miliwari kigaragaragara henze cyane zamuka wambaye tise ni mokoto. Ya koto nako ka kinakajire kayo ebanja Davis urambara pe. Uze kumuntu umwe mwitwa ko mwese mwambaye amatisi ariko bareba huri naho arukabona tandukanya amatina amatisi ibihugu bibiri bitandukanye oh wambaye itisi amise minahise mpindura ndaza kugishakira izina icyo nambaye ndaza kugishakira izina twagiye kundi shamfasha Irene tuzamuke ndamuvuga ni ibigo byinshi cyane ibigo byinshi kabisa terageza ibigo byinshi wakiza ukiraho kiraho kuraho babare radio mwito zamura gake gake ndakubwira aho ufungira cyepwe tata we zamuka gake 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 giye kujya nzanambaye ibirenge niba rufumana gake cyepwe shaka fu fungira ayo mavi barayamenya mete gatoyi zamuka ngo gake gake unyuru zamuka unyuru zamuka unyuru cyanyu zamuka kura hivi babake babashonje kibazo cyabo babashonje wawundi wa komanteri ibaza ariko telefone isaguriki ikaba ireba komanteri yange itazireba turi kuri screen turi kureba umuhungu wakoze umubiri akajya muri gym agakora umwitozo aravunika nabonye umutoza we yambara neza yimukubita amaso ndavuga ati sha ibintu byo ya Ibyo nabihariye wa muhungu wa shakingaga muri stade. Mungu. Gukubita amaso abasore bagenzi bajye nkazura amaso akanwa. Rekarekareka. Biragapfa bitambayeho. Afite umutoza arambwira ati nange ubutageti nshaka ni ingiye. Uriya mutoza ni umuntu wenyine wemerewe kwambara ubusa mu ruhame. Ariko nta muntu ubyemerewe. Kareka. Ubusa mu ruhame. Siko cyari icyaha. Rutambi yambara ubusasa akareka yishye igituza ntago babyita ubusa oya ubusa ni nkanjye wabwambara biraba abifubitse inyama
uziko hari umuntu uba ufite inda niyo yakoramo imyenda udashobora kubona ubwambure bwe indi bitwikiriye ubwambure yeah, mukomere ratabasa mumeze neza abari bwambure kam yeah, tumeze neza cyane everything is good superstars in the building yeah baba baba eh uyu guri mukuru wabo n'abari abamashineti yamba ubu byamenyeri yansobanurire pita nabe narabwira bari icyari kurene waje ntabwo agendanye ka kuma ka se ngupima ubuziranenge babarira mbabarira cha umuntu sinapimira kuri wowe napimira kubandi kabisa ageze umpima naye namupima napimira kubandi ntacyo nishimiye kongera kwabona mana iyo muhuye namwe mba numva ari umunezero gusa kuko numva mfite amatiku menshi ijoro turahira edebe urayafite duhere ufite itiku rihagije numva nacaginze nacaginze dore Bulldog yigeze kuza hano muri interview ndavuga n'umujenyogero urataha utarakahira ni kurakara vuba natinze kamera ahita mbwira turi kumana ubundi umuntu uza atabiteguye ameze nk'umusirikare ujya kurwana ataza ahantu ari buhere ariko itiku mwabonye ukuntu riryo wabasa tujye tunabiganira ariko agatiku karimo brag ariko niko tukagenze reka tuba twiganirira tuba twiganirira bavuga ibintu nkumva nitandukanyije nawe itiku riryo hari itiku riraryoha itiku ahantu riryohera ni uko ntera itiku nawe nkagusubiza irindi tu yego ibyo ari itiku ni ukuganira ubwo rero icyo gihe biba kuganira iyo ntabwo ari amatiku mbabarire kubyita inyito itari yo kuganira biraryoha nk'ubu Davis yabiye ingofero yambaye ni nziza cyane yababa nayo ni nziza cyane murakoze turabihira heza duhere ku ifoto yabo ni ikibazo uburi gutekereza nk'ibintu ngiye kukubaza oya ebana ije kamubwiza ni freestyle kabisa mbe nkubabariye cyane oya bandita ntacyo baba kimushaka iteza ariko ba biragaragara ko umaze kuba munini ni gym mu mwitozo mwinshi amafaranga n'amafaranga ama nta nayiriho amafaranga ntabwo erega nyuma yaririya jambo Knowless yavugiye butamwa utamwa waza ngo nawe kuvuge ngo nta mafaranga oya ntabwo yabeshye akantu karabonetse kandi kagera no ku baturanyi tunabiherewe ariko fazira ni mubagabiwe cyari bimeze bite noneho platine haba nabera umuntu wakasha urumva yafashe mikoro abwira his excellence ati ryamusinze nuko nari muri highlight ariko naririmbye nyinshi ya naririmbye nyinshi gusa navuga ko rwari urugendo ruryoshye tu bya bintu byiza experience nziza guhura n'umukuru w'igihugu ni ibintu utabona ikiguzi cyabyo utabona icyo ubyishyura ni umugabo umaze guhamya ko adasanzwe tumwigiraho byinshi so nanjye yari privilege mu by'ukuri kuganira nawe sha wallahi byari byiza cyane akabazo k'amatsiko ngiye nageze wasanze ziriya ndirimbo zanyu ageze abakuru bazi umuziki wacu kurusha uko twe tubitekereza bafite n'amatsiko yo kumenya byinshi kurushaho ariko ibikorwa byacu igihugu kirabizi buriya na deda arayizi bo ntabwo yaririmbye ko Davis ntiyari ahari ariko birashoboka pa simbizi reka rero ngubwize kuri rero ikintu kimwe babasudi banye dabazi bakumenya dede bikaze reka nkubwireho gatoya igihugu cyacu umuntu wahuye na perezida icyo nababwira cyo ni uko umuziki wacu dukora nk'abanyarwanda mwabigira urwenya mwabigira iki
Ewana. Musaza arawuze. Barawuze. Icyo navuga. Abayobozi bacu ahubwo nkeka ko bazi byinshi kuturusha ahubwo byo twebwe tuzi. So umuyobozi ye mu nshingano ziwe cyangwa mu byo akora abayoboye ababazi neza cyangwa ibyo akora nako abo abari kumwe nabo cyangwa abayobora ntago ntago bitangaje kubona ko perezida w'igihugu cyacu akurikira umuziki wacu reka ngohereza urugero iyo uyoboye urugo amakuru yose ubu yazi abana bawe bose ubu bazi abe utaha saa munani za nijoro abe utaha saa moya za mu gitondo abe n'utaha saa moya za kumanywa byose nta kintu kibera mu rugo rwe atabazi so mu by'ukuri icyo navuga kandi nzi neza mpamije n'ibirenge byanjye byombi dedarayize none ubwo ugendeye muri ibyo bintu uvuze by'amasaha imbere ya hizi egiserensi ubwo wari nk'umwana utaha amasangane ndi umwana witonda imbere ya egiserensi ndi umwana witonda imbere y'umubyeyi cyane ndi n'umwana w'umutoni kwasi rwose cyane rwose uri n'umwana w'umutoni ntabihakanane buratini se warabimenye ko inka ngo yavuye kuyicyura ariyo babyita kuyicyura oya babyita kuyicyura harya yaratashye zaratashye ziri mu rwore nta nubwo ari n'imwe yego zirenze imwe ya inka perezida kugabiye zirenze imwe n'inka zingahe sinayizi ko turi bujye muri icyo kiganiro ariko reka nkubwire rusange ko njye ntabwo nifuza ko umfokasingaho cyane ko ni icya gikorwa kitari cy'ubureba umuntu umwe ariko buri muhanzi hariya twari twajya cyangwa se buri muntu twe twajyanye yaragabiwe mboneho kumushimira sindabona ubundi buryo mbikora amapati y'amapoti nshobora gushyira kuri social media platforms ariko kugabirwa n'umugaba w'ikirenga ni ibintu nyine byandenze tu urumva iyo ngingo iraremereye tunayivaho ahubwo nyibwirira iyo umuntu yagabiwe akura ubwatsi utekereza ku bukwe ariko mbere y'uko uyivaho nayo yemerewe mbaza akabaza akamara ubundi kabanza asubiza ku urakoze gukura ubwatsi mu muco nyarwanda ni ibintu bibaho ariko njye mfite uburyo bwanjye mbitekerezamo cyane ntabwo muzabikorera muri rusange muri gurupe nk'uko mwazihereweramo nabyo birashoboka kimwe n'uko ashobora kuba buri wese uburyo bwe ariko nkeka ko umunsi nagabiye abo dusangiye umwuga maze koroza benshi icyo gihe nzaba nk'uyu bwatsi ku kigero cyiza abanyamakuru uzabibuke abo turi kumwe reka nabacikira ese ibibazo byabo tuba tumeze nabi utabagabiye tayito ntiwazishyira tayito ziracyagukanga imyaka ingahe umaze muri uru ruganda oya mbajyaga gusaba ashyiramo ka doze ariko si ibyo bakora byose ukabaza na ba mutako mugakorera ibibaho byose nke cyane ariko nangiriya tayito warangiye umugore wa puratini ngo bigenze ngo ngo nta nkarama ntuzabanza yimwe ngireyo nange yarankanze gusa sinayiguhera ibyo ntabwo ari muri ruswa ariko nyine ibikorwa byanyu rigana nabyo birakomeye buriya bikwiriye hamwemo n'abanini n'inshuti zanjye ziba zirimo kandi buryo ugabira umuntu babaye imfura babaye inshuti ya ariko rero puratini ntakabazo kawe rero kanyuma kuri iyo ngingo ahubwo mbere y'uko nkamubaza nari ngiye kubaza mubwira ariko ubwo ndakikubwira nyuma kuba ari byinshi ra nta kiganiro ni kirekire tugire vuba vuba wibuke ko dufite n'indi mpamvu iki ni kirekire cyane kandi turaririmba ba Davis we ntidushane tumaze n'amagambo menshi iririmbire ko n'ejo bundi twaramubajije turamubaza mwaramuruhije wiririmbire wowe rwose indirimbo si jeje ahubwo
ibyo mwambajije mwabonye feedback yabyo gute ibintu bimeze neza rwose ndageje yaso ko kare akamukonda uti konana nagakunze cyane ubundi bajya kubagabira ndibo guhamagaye ako kabazo kongere nari gute ubampamagaye rero nababishinzwe kandi ntagamara ni wa mpamagarwa na skyto na kumuntu wipanza kazi ubwo rero ngiye kuzimura namazina ntago hamagarwa nababishinzwe aho ngahibukura ubwo bikorwa rujo rw'uko bavuga ko ari Knowless wagwahamagaye Knowless yaratuvu yasabye ko twasura his excellence ntago ari we wahamagaye ama gusa mpamagara buri munsi tuganira izindi gahunda zacu ngaho urumva ko kibaye kiriya none se ikindi kintu Petero barikiyavuga ko icyo kari akayumane icyo koko bwiza nawe ni umuturanyi wawe mukarumuna niko mbyumva ngo iyo ngingo wayiretse nkanjye wavugaga ngo ari n'umugore nayiretse ahubwo dore ko ari umuhanzi mugenzi wawe ariko si ubwo ari njye w'umuhanzi mugenzi we nawe w'umumaneja wakamenya aho atuye ninde wowe se wowe nawe ugeze mu bahanzi akakanya ariko mana yese nanga se ari iyo yanunze n'amagambo make tukavuga abanza ngo nawuze umu DJ ni umuntu uri aho ngaho bibombogotanya cyane arimba akabizimya ariko inshaza mumfite ratanu ngewe dore akantu ashaka kugusaba koroshye muri iki kiganiro ko byadushimisha udusabye imbabazi abantu bo ku isi bo rwose imbabazi izindi imbabazi sibo izindi sibo igereze mikoro igereze isibo TV izindi isibo TV turagira ngo muri kiganiro isaba imbabazi watwise abasazi ufata posti z'isibo bose burashyira urumva utanabishaka ubireke wenda ushobora kuba ngicyo makana si uko wenda waba waravuze ukuri gusa ni uko byatwa nabisa abasazi ushobora kuba ibintu wavuze rero ukuri rwose waritegereje neza icyo mwirebye tujye nakubwira gase ugiye kwirushya wakubara navuze ukuri ariko byaratuye ahubwo kuri njye tukaba twifuza ko wadusaba imbabazi babarume cenzi uzi kwitegereza usaba imbabazi yakoze higenda ugiye kwigera nka rugagi ariko se ikindi nanone tugomba kumenya ni abanyamakuru gusa cyangwa n'abayobozi nabo ni uko wenda aho ngaho bakoze iki ntarwo ndi gufata mu basazi abayobozi b'igitangazamakuru urantu umuniga wanjye ntabwo yasaruriye umusazi we ntarimo ntabwo arimo n'abandi ntabwo ari abasazi babyita akanyuze moto ubacishirijemo kubacishirizamo kugira ngo tube turi kumwe twese tu hari n'abantu buriya batabisobanukiwe ubundi wabasobanura impamvu watwise abasazi ni ugutangaza inkuru ntababwiye ni ugutangaza inkuru utari wababwiye kandi batanambajije kandi mvugaho cyane umunyamakuru we yanditse yaranaseze adefanda ubusazi bwayo ahubwo ubureka njye nkwibariza abo bakoze ikosa ryo kutakubaza nkajye nkwibariza shyira vuba we ku isi yatuye muranenza urakererewe mbaza cyangwa useke ubyo nshaka kugutegeka kubera ko urimo uratinda cyane uzerera muri bombo uretse kuntegeka nikorera akabanda ni kabanda wenyine wemerewe gutegeka niwe unyemere wenyine mbazo ntacyo ndakontorora ibisubizo byanjye ugireho bwana bwana akabanda jada ndakontorora ibisubizo byanjye ntacyo mbaje baze yumvishe ko nategetswe n'undi muntu ambinoteze ngaho tugire vuba ntari wabashije tukagera niba nabwo bufite ko basabwi oya fitita ntabwo twashwa n'umuniga wanjye waza uvuga ikibazo cyaduteranye ikibazo turi abantu b'abagabo ikibazo ushobora kugisubiza cyangwa se ntisubize dore intandaro yo kutwita abasazi
banyamakuru yaranditse inkuru yuko urimo gushaka gatanya n'umugore wawe ashyira hanze n'imyanzuro y'inama avuga uti ibyo bintu nta byabayeho ikibazo cyanjye kigambiriye gukura abanyarwanda mu rujijo ibyo bintu byabayeho process ya gatanya n'umugore wawe sasa Philipita uri wowe kwanze kuko niwe ukunda kumbaza ibyo bibazo njyewe gusa shaka uri mu bambere ariko reka ngusubize abandi nabwo nibambaza nabo mfite ko nzabasubiza sinifuza ko azongera kumbaza ku muryango wanjye icyo kintu nakemeye wenda ari kumubaza wenda ari kumubaza nimba ugira wabimubajije se ko ari nawe uri umunyamakuru nirikumva wenda uri umunyamakuru ntuzongere iki kibazo cyanjye cyari icyo ariko ninge gusaba ujije we yigeza kubaza ya kubujije kandi ubwo ngubwo nizere ko na Irene byungiye anje sinzongere ejumba zibindi mwamahirwa abaze kimwe ariko njambira abaze kimwe bite birangi bite birangi urumva ntago nshaka kubisubiramo tumaze kuganira inshuro magana naje no kuri gitangazamo kuri cyawe mayinda kubwira Philipita twaraganiriye tujya no mu gikari turaganira ntuzongere kumbaza kandi ibintu byo mu gikari ntago njya mbizana kuri televiziyo oya wakubuzi kutagomba kumbaza izo staff ntago oya mba ngomba kubariza abanyarwanda mu gihe nkiri umunyamakuru nica hampembwa yego nyakubwa umunyamakuru ndakumva bwana muhanzi icyo kibazo nakubwa umunyamakuru ndakumva ariko umbabariye wazabireka icyo kibazo nkubajije kubera ibyifuzo byawe sinzongera kukigo n'umunyarwanda uzashaka ko ngivuga ako gemareka nkabaza cyane mu gata birangira nta kibazo platine kuki icyo kibazo yabo kikubaje bikubangamira umuryango ntawe ndinjira mu muryango sinima ngo mwinjira mu byanjye ukuri umustari kandi wakoze ubukwe namwe muri abastari kuki si ibindi ntarabikwereka kubimbaza gute ntarabikwereka nawe nuzo uzababaza ibyabo uzababaza ibyabo ngiye gusigira ari nuko nifuza ko iyo subject nako njya kuyaborda ariko ubundi ngemba nanabyumva platine aba yakoze imiziki kuki mwubaza ibintu byo ku muryango ajye mubaza imiziki so muryango wo no wande ndasu wanjye ariko mwakumaje imiziki nk'ubu jeje ni nziza kandi muzansaba imbabazi nimukomeza kujya muvuga ibyo bintu tuzasaba imbabazi zina baba iki cyana cyeje ubundi nacyo nzajya kuyakira kimenyera abe turanyibuka winjira andi kujya itangaza mu kuri ngira ngo we ukira ngo umupira ariko naje ngo we cyana wagisanze gikorera transport akabwira Philipita ngo ngwara tegure ahantu rero naje gusanga hameze ikibazo nuko muzaze muri ibyo byanyu ahantu naje gusanga ni akanama ka famiye kari kumugaragara none se kuki mugashyira kumugaragara hano ni mu muryango rantiye tuba turi muri famiye ubundi mwarancuce murancuce gura ahubwo twaganira kuri turaganira ariko uzi ko ari isibo ariko wa muhungu bacurangira piano ari yandirimo mwasoye ko numvishe ari nziza cyane reka bahiririmbe live jeje bisobanura iki deve Jeje bisobanura Jeje ni umukobwa twaririmbiraga ni izina ry'umuntu ni umukobwa yitwa Jeje tuba turi kumubwira ati karibu cegere amacecerere yaje aho mwabikora mwe muzi ubwenge twakunaze aya mwe nimwabikora muzi ubwenge uzi ngo ku kibazo cyihari ngo iki muririmba ona ya kabiri ubu avuye ibyo mbabwira ni mwe muzi ubwenge ntabwo mwabikora ni mushobora uzakora ikosa yo kureba ni jegere ni ngira jegere jegere ni iki devi jegere ni kubona kwa kundi ujye ubwira nk'umwana muto uko akunda umwe ubwira umwana muto ati jegere jegere yo icyana bebe yampuchuri se mama
So, ubuhango nyabuze zero munda ambari shanga ndabikunda yo dufite mula today tubatela mafemba yo yo tamaka mini tamaga ko imaseli popopo kalaga nyashishuka kidogo watemaga foto ikintu cyaje gukurikiraho nono ku mobebe ajege jegele omaje jelele aje aje mugora se n'iki kigabo cy'ubwanwa kiri kujegera. So iyo umaze kumubwira ngo tamo akamini tamaga top masheri koko kalaga nyashishuka kidogo batemaga foto. So ubwo urumva yakoze ibyo agomba gukora noneho ikintu gikurikiye no kumuta amaje jelele jumaje jelele aje aje anabikorana ubugeni ukabona biri ukajibona ari gukora kugashanga ariya nako havuze ngo akambare cyane kishanga iranze bayi ariko ishanga ngenda twahiririmbye mbere ngenda platine twahiririmbye mwareretswe ko azayikora kora oya nta nubwo tubizi pe ashize amezi ashize no kugira ngo mbe kuntu Davis arenze aririmba promosi gute gute. So ikintu gihari nazitabaza muri promosi yakiririmba kitararagira twaririmbye ryari hari kwa gatanu yego mu kwa gatanu ishanga yari atarayikora ya ryashanga ryasohotse ryari rimaze iminsi ritesha abantu ejo bundi akwezi gushize rero twarabonekewe tu cyangwa se twaririmbye ishanga n'ubundi risanzwe rigezweho ku mukobwa nawe ari kurarikurura ntago ndikurura ahubwo ngiye ndireba iyo umukobwa ari kuwayindinga iryashanga uburyo ari kubalansinga nibyo nkunda. Kandi urumva ko ari ibintu biba kenshi iyo umukobwa ni ibintu bihora byisubiramo ntago byabaye rimwe maso yawe arareba koko niyo mpamvu wayahisha. Aba yananiwe cyane. Idea yo guhuza imbaraga kuko yaba yaba pi ameze neza Davis nuko guhuza imbaraga mugakora ingoma. Igitekerezo cyaje. Kuri na gakeya nyabona mukorabureting n'abandi basenga nini. Anyway, reka mbere ko ngisubize reka ngo akantu kahise ugomba kwitegereza neza ukazareba katagikoreshwa kandi karyaga. Kera indirimbo z'amakorabo zatangaga vibe idasanzwe. Urebe nk'indirimbo zizu yahurizagamo abastari batandukanye byanga byakunda ushaka utakunda iby'umwe ugakunda iby'undi byabaga ari ibintu collaboration yabaga ari sawa no muri concert byarorohaga kubona abantu ubasha gutumira kuri ntuze yawe kuri calendar cyangwa se ntuze ufite schedule ufite nyine n'abahanzi icyo kintu cy'umwe wumva cyari ikintu cyane. Ubu ngubu rero bitewe n'ibihe nyine tugenda twihugiraho cyane ariko nkeka ko collabs mu bahanzi ari bimwe mu bintu biha abafana ibyishimo tu kuri twebwe rero by'umwihariko cyagiye ndangiza concert yitwa Baba Experience mbatumira abahanzi bagenzi banjye Davis yarambwiye ati ugiye gukora show ariko nanjye mfite igitekerezo cyo gukora show birarangira ariko nza kurangiza concert arambwiye ati nabonye byaragenze fresh anje na manager turashaka kwinjira vuba mu rugo tukumvana ikintu nyine Brino wabikoze turebe niba ari ikintu twakura mu ntuze mu byo wakoze turebe niba ari ikintu twagano cyangwa se watugiramo akantu ka experience wagize baza kunsura mu rugo na Bernard nibwo tumaze yazanye icupa rirerire njya mbimushimira ryanze gushira ringana n'ingunguru papa wa ntago agenda gutya ewa turacilinga nibwo twashyizemo imizigo myinshi tujye nkajya nshyiramo vibes zanjye nifitiye nawe agashyiramo ize twumvikana yuko nyine wabona iyo akunze muri izo ngizo yazanagamo. Ubwo rero njye nari ntarabakonvenki neza n'indirimbo nyinshi nari mfite hanyuma nza kumwohereza jeje hano ngiye ku giti cyanjye mba numva iyi ari fresh arambwira nawe ko akiri muri studio arimo arashaka ibindi bintu fortunately aza gukunda yine vibe ya Jeje arambwira ati Boro ndumva ari fresh rero banasoni bajya baza mu rugo tukarecordinga na sometimes baza instu mu rugo ewa namaze kumva nanjye biryoshye ndamubwira nti umva nahise muhamagara kandi ntiyanengushye
mu minota nk'icumi arahari araza turarekodinga indirimbo nko mu isaha imwe twari tuyirangije aramujegeza ajegeza umwana nibyo nuko mbese collabo yaje mu hagati ariko mujegeze sha ubundi mvura wagushije we ntabwo yari kukunaniza ariko tutaranajya kuko nyemerere mbanze ngira ngo kuva pia akora igitambo ubwo tumwakiriye felicitation ku gitaramo cyiza kabisa hariya ni ubwa mbere tumwakiriye ndibuka neza ngiye kubera ko tuvugana kenshi ubwo ugomba ndavuga kumwakira banabimubwiye muri studio niga tujya tuganira ibintu byinshi cyane ireka ibintu byo hanze ngembe isiga hari inyuma nicyo kizakwereka ko umuntu ari gangster rero ibyo hanze ni hanze ikinyeka ko no muri studio ya gukoma gakuru yakabonye oya na wamaye amahirwe yo kukabona sinakavuga ariko nakishakiye ariko maze kugenda mbyakira Irenewe nise nubizi Irene yanakubuza ragacha genda nagusuhuza genda nakubuze ndagusuhuza noneho yamuza aramagara ati batati neza ko ntakibazo wagize nise namenye ibyari byo shidukira hejo ntaramenye ibyo yori umunige wanje ntakibazo Nese na prodiga buri. Kumenye ntumenye kwazi shigisabo basigaye bahateri buye. Agukomera ku mugaragaro. Yakati nase ndi kugira ngo. Haone ka uke ko abona yena prezi. Sorry sorry. Yamurashaka kumukubita wo. Birashaka kumukubita wo cyetu. Wewe mukavuga atari ko wewe n'ujya kuvuga wibuka ko wabonanye na baba mukuru. Ngena nabwo ntabwo cyari kibazo. That was a compliment. Kokoze show nziza kabisa. Thank you so much. Ngira ngo ni byaragutwaye ngufu ziremereye. Yeah, iriya concert ntabwo yari yoroshye. Nari ntaragira team nyine iri fixed. Nagiye mfata abajama banjye dusanzwe dukorana nk'aba bakamfasha ibintu bimwe na bimwe so byabaye ngombwa ko nkora cyane kuri kiriya gihe urumva kubera political issues Farias ntiyaboneka bibanza kuduteshamo umutwe Eddie Kenzo n'abantu be guhindura amatike buri munota bitewe na programme nyinshi yari afite mwabonye ko yavuye nabukiye mu gitondo perezida wa Uganda akamwakira same day yavuye hano noneho bagomaga bacenjinga gahunda bitabaturutseho nubwo amatike ashobora kuba yaratwaye amafaranga arenze aho sound yadutwaye ariko ntacyo nawe uri Uganda yaravugaga ngo akiva kubonana na Platine asa kubonana na perezida w'i Uganda ndabona perezida w'umuziki nyarwanda yabonanye ndagushimiye cyane akimara kubonana na perezida w'i Uganda nawe perezida wo mu Rwanda ahita agomba kugira umuhanzi w'i Burundi perezida wo Burundi yamubujije ntabwo nzi ko ari we ko wabyise political issues byagenze ni uko yazi ko ibyo bansobanuriye ko banze bari batamo barabemerera kuza hano soso ntabwo namenye ko icyo ari perezida cyangwa ari we arimo abaze ko museka ntari abasobanuriye ikibazo ngo urumva wagagari none se reka nkubaze cyagiye umuhanzi w'umunyarwanda ajya gufungirwa i Burundi ni perezida wamufunze nta politiki ariko u Rwanda yari ibirimo reka oya kandi mvuze se ko u Rwanda ari ikibazo rufite ikibazo kiri i Burundi ariko u Rwanda rwamubuje kuza se kumufunga nta na politiki y'i Burundi yarimo harimo ibintu byinshi ni deni ibintu nta it's not the political issue naye nibagiye nuko numvishe gusa umuyobozi wavuga ngo abahanzi baza twabere bagakora ibitaramo none babiri baza kumvugiriza ngaho byumvikana ko akantu kari politiko ko katanga impamvu nge ntabihakana nuko nyuma yaho yaje kuza mukarabonana uwo muhanzi ntabwo yaje Farias iriya ni throwback babonye bagira ngo ari mu Rwanda ni bya kera icyo gihe ahubwo ni foto ni video y'umunsi aza gushutinga hano iriya ndirimbo twakoranye we mwaravuganye ariko yego of course ntabwo yego nari nabapfushe nyine ko ntaraburiza ko konseri yari yegereje abantu bakavuga bati nyuma y'uko Platine agize igitaramo cyiza Davis nawe arimo aragitegura niyo mpamvu yagiye gusaba blessings kuri baba bakoranye ka jeje nibyo Dave mu by'ukuri Ese gato ariko duseke twumvishe. Eri tugaseke tutumvishe.
byukuri si cyo cyari kigamijwe gusa ntabwo ari icyo cyari kigamijwe cyonyine ahubwo baba n'inshuti yanjye guhera kera guhera nka ryari nko mu myaka rwose dutambiye gutemberana muri za goma goma ego yes 2017 2017 ni nayo ba platini batwaye platini na TMC bakiri Dream Boys TMC twari kutureba kutumuvugisha TMC ari kutureba hano si turi live turi kuri YouTube live kuri YouTube live bariho ari Karensi yatwemereye ubwo nayo aze kuza kuyohereza nyine I'm going to go to the house. Nkaza gushiduka noneho mbaye number 1 muri music nase ni mu bucuruzi bw'ibirayi oya president urumva ntago ari mu batondeko eh okay nayo batondeko urikumva ashiduka mbaye noneho nkaza kurangira mbaye number 1 ibyo ni ibintu byo kwishimira uva ku mwanya nari ndi gutanga memories kuko nashobora guhera ku mwanya wa nyuma akaza kugera kuri number 1 yes akaza mu b'imbere so rero ibyo ni ibintu byiza byo kwibutsa abantu aho ibintu byaturutse so ngo muri ubwo buryo ngo nibutse abantu umwanya nabaye ariko bareba undi ho kano kanya Shine Boy Fest Shine Boy Fest are you ready kendi tayari cyane nje muri ga none uhora ari tayari kuzabyiterambere ndere rero buri aho ndi ngugira inama Davis njambona ujuhakaza abana kazi I'm going to go to the house. Niwe DJ agomba kuba ari DJ. Niwe DJ Peter. Mu myaka 10. Ariko turi inshuti ntuzanyakane wo. Mu myaka 10. Ishize. Yose. Philip Peter arimo guhera ku mwaka wa 11 ahubwo ntaranamenyekana. So rero urumva ibyo bintu nabivuga ngo niyo yagira namuhamagara gutya mu gikari nkamubwira nti abajene bibavugiriza nabi nyine bakubita wowe upfa kubutabinsabye gusa we nyene nkubwira ngo bakubita imiziki nicyo cyiza cyane so rero ukurikira oda oda rero barangiza bakaza kuyigushinja so nago ibyo rero nago ngiye nabijyamo Philip Peter ni inshuti yanjye cyane uwikiza ntubyihakana nta na kimwe kijyanye no kunda muri izi ntebe Zuko 11 Zuko 11 No no ukuntu tangiye
kunje already mbitambona ko atanye gutegura ko atanye amazi gupostinga ama flyer bigaragaza iteriki barayitangaje gukora amakora bo nkaya waruherutse ndirimbe nta kinyamisi myinshize yasoye kimwe zero kimwe bibiri ndirimbo nziza cyane yebana iri mu ndirimbo mparaye muri imenzi yaranabimbwiye cyane rwose guharara urumva urukundo nyine rubari ari rukuru cyane rubari rwinshi cyane waranabimbwiye baye naranabimbwiye indirimbo nziza cyane na jeje ni nziza ariko na dede ni sobanuye ikintu kinini oya jeje rukwayo na dede sobanuye ikintu kinini mu rugendo rwawe bikunze producer yadukandira karaka ariko nibyo navugiraga ko ni minota imwe natubwira ngo tukagana ruko musozo eh rwose akayituririmbira ho yitwa producer nde eh akabiyabwire neza eh hano hari na kamera nyinshi bagushyiraho da burya rwose ntuzagira ikibazo aba producer bari abantu bakomeye uzu umuntu utangira indirimbo kuva kuri zero ahantu batavuga ikintu akimuga gukoramo ikintu nka kiri ari umuntu ukomeye cyane kabisa ngo bakwita producer nde muvande mamba nita producer mamba mamba ubwo uwitwa mamba pro cyangwa mamba arire no abana ashize hota na cyo kibazo cyangwa oya uko magiye mikorofone rate mamba tubwire tumwe mu turirimbo raka wako kuri ndaye ndumva cyangwa cyo hota nago rise ariko mamba nubwo ko mamba mubaze ko nyirubwe waretse yibwire ra nyirubwite ko hari waretse akabyivugira yego ni nzoka ni ngona kubera ko yegereza ka mikoro mamba haret ko bi yitwaga black mamba tugire rata ngusangire njye kuryita njya kuri fata mago nari ngende ku bintu byinshi cyane nuko numbaga nyine rihura na umvaga rihura uko byakundaga nyine ubona ndi gukora nka beat na rivuga ngumva nyine riri kugwamo fresh uvuga reka tindi tamago ninjiyemo ibintu byinshi ngo byinzoka n'ibiki nyuma yaho se nta gisobanuro wari hahe gisobanuro oya ni izina gutya bisanzwe nyine sikore ni ngombwa ko ibintu byose bigira ibisobanuro wamuganye ese ajegere rero bifite igisobanuro yego ratama ariko mu magambo azwi cyane atari igiswahili nkuko wari ubivuze mamba ni inzoka y'ubumara bwinshi cyane ubu rero mu giswahili ni krokodile ngo ni igiswahili mu giswahili ni ingona ni umuswahili ariko nta gaswahili kabantu muri make nta ngona nta nzoka byombi bifite ubukana bungana ariko byombi ni bijaya nubwo agushubije mikoro atatubwiye indirimbo yakoze ariko wowe urazizi wenda yewe nta indirimbo nakoze ya mbere irasohoka vuba hari niyo ndi gukora na Davis uracyari mu gikoni uri guteka ariko rata abo ni bo njyewe mba ntegereje cyane ubundi baravuga ngo useka neza aseka nyuma musubize akamikoro rata wikandira ku gapiyano numvise ugacuranga neza koko yawe data we tukureho dede rero gutsatira umusozo dukomeza gushimira mwese mwakomeje kubana natwe kuva twatangiye kugeza amasaha aho turi kumwe na Davis D ndetse na Platini P baba ariko tukiri aho ngaho indirimbo nirangira hari abandi kwestinze itara nta kibazo nabyo turarikataho gato Peter ntiwongere kuvuga umbabarire It's a Davis T Shan by Sugar Man Big Man. My sex ladies, they already know. Chee! Mr. Davis T. Shan Boy. Shan Boy. Sugar Man. Finest vocalist. Mwami Wabana. That was nice. Terrible. Yaman. King of the South.
Davis D, mwami w'abantu zori message z'abantu. Queen de la Sour. Ewe uri Davis D wanyawe. Ngo yatushatse wa mugeranya na PDD. Oya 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 oya. Oya. Yeah. Ni message. PDD nabana bombi nyamuneka. Ni message. Eh. Eka dusose gazoze ndabona bari kutubwira ko ari minota iri gudushirana, dushimire cyane Platini na Davis. Bafite indirimbo bakoranye twa JJ ubu ngubu iri hanze iri mu nshyashya ziri kugenda neza ku street. Ubwo rero nimba utarayireba nawe genda uyirebe ubaye comprema cyangwa se ubona babwira uko wayibonye cyane ko ari video yabatwaye n'ingufu uko bigaragara. Abase shakwa aho ari baba. Uragira ngo ndenze iki? Ari cyo we warenza ko baba? Eh, kirahari. Shout out kuri producer. Santé. Mwana mutoya ni muri umuntu wa Nason. Niwe wakoze JJ. Niwe wakoze JJ. Hanyuma n'abandi bose badufashije muri composition. Harimo Nason. Na mugenzi witwa Exoso. N'abantu badufashije muri composition. Ariko big up kabisa kuri Santé. I hope ko this is a breakthrough for you. Kandi abantu bagiye kumenya impano ikomeye Imana yaguhaye. Yeah, yeah. So welcome to the game, bro. Yeah, man. And shout out kuri bagenzi Bernard nawe yakoze video yayo n'abandi bose twakoranye abe team ya Platini ku bahungu bari kubyina neza cyane and then abe no ku bakobwa banjye n'ababyinnye neza cyane. So shout out to everyone wabashije kuba part of iki gikorwa. Yes, sir. By the way, shout out kuri Phil Peter. Gwarani yakubise ejo bundi ngo ibiri cyuye amane barandaboye. E19 yakubise ingoma ngo ibiri cyuye. That's nice man. Ziravuga. Big up to you. Gwarani yakubise ibiri cyuye. Bomba kwibabaza. Yeah. Yeah, yabize cyuye. Kumana. Nanga rero dusoreje ikiganiro cyo kuri uyu munsi dushimira abantu bose bakigize mu ruhare Sunday Choice Live nakagaruka. Ubwo tubutse ko Didi Studio barimo kwandika abantu bashaka kujya muri Green Card registration zatangiye bahamagara kuri 0788517139. Ikindi ushaka kugura cyangwa kugurisha imodoka, gutumiza hanze, shipping, cargo, transportation zose, kugura amatike y'indege wabariza muri GoBus Limited. Nimero yabo ni 0788513928. Now, The Choice Live.